ko nibo barwanda nibo barwanda rwejo nibo ba ministri bejo nibo ba president bejo cyane mureke ibiyo bya bwenge bana bato kabisa mureke ibiyo bya bwenge mureke inzoga mureke urumogi rwose ibyo bintu ni mubireke dukunda ne banyarwanda kindi kintu subiye inyuma tugirana inama kunywa gacupa dutwaye imodoka tubireke uretse no gutwara imodoka buriya no mu nizi nibi n'ubuzima warengeje ko kurenza gacupa n'agari byiza ntago ari byiza pe habe namba tubireke rwose tubireke habe namba oma umunsi wacu muri gereza wabaguteye gute umunsi wacu muri gereza umundi byagendaga gute twabyukaga ryari twaryamaga ryari ndagira ngo sharinga abantu twa tubaye muri gereza muri gereza murakoze cyane urakoze cyane ku mijambo urari makanga umunyamakuru umunyamakuru njye byo yakubyo urakoze ku mijambo yego saa 10 twabaga tubyutse saa 10 yego tugiye muri dushe yego ah ino leta ndayishimira isuku nicyo kintu cyambere ubuyobozi bwacu ndagushimira baba warugaga none abuye n'umuntu tujye kuwoga basigare twaraguruka twaramukubita tukagiye wowe ni woge gute muri gereza isuku yabaga irimo urayizi ndayizi tukavyuka tukajya koga twava kujya koga tukaza tugasenga yego muri wese yasengaga mu kugiti cye uko abizi yego harimo abagaturika harimo abaprotestani harimo abasilamu yego abadukurikiye mu byumve muri gereza n'ubundi buzima ariko butari bubi reka mbyite gute ahubwo niho hantu muri wagiye kwiyibukira ese twabyita gushyira ubwenge ku gihe yego ariko ubuzima ntabwo navuga ngo bwari bibabu The Choice Live. Bahaye ikaze kuri The Choice Live nk'ibisanzwe ni Babu Rwanda nizere yuko mumeze neza nanjye meze neza ndashima Imana kabisa ndi umwe mu bajene I Kigali bashima Imana Imana nta kibitarakoze Imana ishimwe cyane Omari himbazwe Imana abantu rero badukurikiye abantu benshi bagiye abantu benshi bazi yuko bamfunze ndagenda ndabaramfunga ariko abantu benshi bambaje ibintu byambayeho muri gereza ariko ngiye nkabura ukuntu bisobanura niyo mpamvu navuze buriya akenshi baravuga ngo inshuti umuntu ayikura ku nzira ntanumenye ahantu buzirageze niyo mpamvu tuba tugomba kubana neza nk'abavandimwe rero ndi muri gereza nahuyemo n'abantu babiri hari umwe wari umuhanzi Nuno mugabo nabazaniye urugomba kugira ngo mfashe tuganire story z'ibintu byabayeho muri gereza tunamenye nyine muri gereza undi abameze gute situation yahe bimeze gute akaba ari umupapa yitwa Omari tuguhayika shimimana Omari cha ma uri shimimana cha no usikintu kirenze n'ukuntu wishimye n'ukuntu twaraga twisekera no muri gereza nta kibazo none namutega nakubwiraga ariko nakubwiraga ingende tugiranze ndagira ngo uzanumire nze kisibo TV ngandiriza abanyarwanda none bayi no mugiye kiza tuvuye mu matora bishimishije cyabaye umbare umbere informa kabuko rero mu bukuru cyane ndagushimiye cyane rero abantu badukurikiye uyu nguyu Omari ngiyewe bamfunze ku itariki ebyiri Omari twaziye rimwe twaziye rimwe wananzemo amasaha make none amasaha nakurushaga yari amasaha ariko Omari we nta kintu we ntabwo yari yarwanye ahubwo ni umushoferi yari yagonze umuntu hanyuma n'ubundi bahita baza kumufunga muri ubwo buryo Oma ndagira ngo ubwire abantu nge nza muri gereza ubundi byagenze bite cyangwa banza ubwire abantu badukurikiye kwanza abadukurikiye kuri Sibo TV kuri The Choice ndishimye cyane kubanje kuri no televiziyo nayikundaga cyane ariko nagize amahirwe mu buzima numva byanashimishije ubwo bwa mbere naza kuvugira kuri televiziyo kabisa birashimishije kandi ibintu byo kwishima yego rero ndabashimiye abadukurikiye uyu muvandimwe aho yadusanze muri gereza yaje ari umuntu twishimiye nubwo twa turi mu bibazo ariko mu by'ukuri akimara kuhagera twabaye nk'abantu babaye nk'abashubijwe hari igihe burya ikintu kibaho impamvu ikabaho ariko hari ikindi kibazo kigiye kuvaho yego twari twigunze twarihebye ariko hageze byarahindutse abaje bose babuwa kuri televiziyo babo kuri nkagenda ndavuga se nta muntu nari navuga nawe kuri televiziyo none umuntu nawe live babo byarashimishije yambaye ikabutura muri gereza yambaye ikabutura byari bishimishije cyane babo rero akimara kuhagera twabaye nk'abantu bashubijwe yego buri wese icyaza gishyira imbere y'abandi turahuza simba abanyarwanda badukurikiye abantu bo muri gereza barakunda kandi cyane pe kabisa kuri umugabo ngenda byibuka uno musorera ni umusore waracyari umusore naza kumwikira isoko akimara kuhagera namubwiye ndi babu uzamba barenzaze kuri televiziyo unkoreshe ikiganiro unganire n'abanyarwanda ndabikwemerera abanyarwanda bize bankurikiye abahanzi ndabizi bishimye mama mari kuri murambona this boy azaye mama mari ni madamu wawe mama madamu wange bamwita mama nasiri nibyo mama nasiri ariko mama mari ni nyina wabo
nabona mu muryango n'ubwo gisuhuje nyina wabo n'usoze madam mama nasi ni kwije mba yambwiye ati sinze kubivuga ukuntu ndaza kubivugira mu rugo mama wabana ndagukunda data nago nagutangaza reka ngongere ikintu ginze geze ibyo bintu rabivuze mfite ni ukuntu dufunze umugore wawe yajyaga za kugusura none ugahita ubwira mu police ngo umubwirire ko mukunda umubwire ko mukunda hari bamwitaga mu karukundo afande mu karukundo turagushuhuje ni nyirarukundo nyirarukundo afande nyirarukundo turagushuhuje bamwita furaha ni furaha yo imana igi mumera umugisha urwa mugiye mama w'imfura cyane mama w'imfura cyane w'imfura kabisa babu rero dusubiye inyuma gato baba kimara kwagira twarishimye uzi ufite impano agerageza kuyigaragaza nange ndimo wagize iyo mpano wowe harya wagaragaje iyo mpano narakubyinnye disi najyaga nkubyinira harya uri ku mwana waje ngo ari ayaje waragiye ukimara kugenda burya batuzaniye umwana wasimbuye mu bibi kagenda umeze neza cyane bita na Nairobi bari bamuzanye ngo yibye papa w'amafaranga ajya kuyabyinira ngo indaya ngo bashyiramo indirimbo yitwa na Nairobi ngombe 500 yose ashirira mu kabari Ah babu sigubeshi turacyaganiza abanyarwanda ukimara kuhagera babu narishimye waradushimishije imbere ya televiziyo n'imbere y'abanyarwanda bose n'abanyarwanda kazi bose muri rusange mbashimiye n'umugabo Imana igimumera umugisha no umugabo no umusore mwiza cyane ariko urimo urabo umugabo nubundi da ubanza nubwo ndimo nagikumye kuvuga ngo uri umugabo ubanza ari urimo kugana ndi ku umugabo rero no baragampfugira no mita mbumugabo kabisa biragaragara wabo umuntu mukuru cyane mita mbumugabo muzeye wanjye yaje kunsura urumva nk'umubyeyi bamfunze ku cyumweru kuwa mbere urabizi ko yahisaza kunsura gutonda arande burumva ngiye mvuka muri family y'abarokore nubwa mbere nari ngiye ikibazo n'umuntu nirubwa mbere nageze muri bibo yego andebye nambaye amapingu ahita ambwira ngo ni urubaye umugabo ni kuri kwimana ububaye umugabo babu siyo mubeshye ubaye umuntu mukuru cyane ubaye umugabo omari rero impamvu nahisemo ko wansabye ko twazaganira nkabikwemera nuko uno mugabo mubona agira story nyinshi cyane afite ibintu byinshi cyane ku buryo ahubwo n'ibinakunda tutazaganira rimwe aho tuzaganira inshuro nyinshi cyane kugira ngo uhoruza abantu babikunde nyitabire no mubwire yuko ndi gukora hanyuma aze afata ikote hano yego uri kumva yego Omari yaradukoreye gereza yadukoreye uburoko none impamvu nahisemo kukuzana no kugira ngo usobanurire abantu benshi ntabwo barafungwa badukurikiye yewe bena n'abafunzwe arahandi arahandi bafungiwe hatarawo twafungiye yego nge ndagira ngo udusharinge ubuzima twari tubayeho muri gereza ngewe iyo nza hano nkabivuga bari kuvuga bati ah babu nibyo binyo by'abanyamakuru yego mbabarira ubinkorere ubu nge ngiye kubigukorera yego ngira n'abantu inama urabizi ngiye kuva message natangaga zose nzigira abantu inama kabisa mu byukuri banyarwanda banyarwanda kazi inama nagira abandi bantu bose inama twakurikiza mu gihugu cyacu dukunda cyane yego tubereye abakandida twese muri rusange twirinde amakosa twirinde ibyaha usibye ko n'amakosa yandi yandi aza akakugwira utayateguye ariko n'abatuyobora cyangwa se ababishinzwe nabo barabikurikirana bagasanga koko uri umuntu warenga ariko cyangwa wakwigisha kumva twirinde gukosa yego kandi bwo twakuyemo amasomo menshi cyane babu ngo iki menshi zaho gavugwa ruriya ni ishuri twize nta kintu twishyuretse umwanya wacu ubu ngubu nkanjye w'umushoferi baganirije kujya mu muhanda ntwaye ikamyo no kugenda nitonze yego buri kimwe cyose usibye ko ibyabaye byabaye ari accident nyine zari impanuka babu umva utumva ngo narafunzwe kuvuga ko turi babantu bagenda nakavuye mu muhanda oya amategeko twarayize yego nagerageje kwikosora ndavuga ni gusubira mu muhanda kwanjye ubu speed ni 40 ntabwo njya nyereza yego ubonye bwo ndahara icyapa kinyemera na 50 na 60 yego ariko ni 40 na 45 yego abashoferi ikindi kintu bo bashoferi bagenzi banjye duje umwuga nagira hi inama kuri cyakire cyo gukosora nase yego tugirana n'inama cyane narafunzwe tugerageze ibyo byabwenge tubireke dutwaye amakamyo intuze buryo wari wagafashe nyuma yawo zibyambayeho nyuma hari ibyagenze ndimo naganiriza abanyarwanda bagira ngo numve ko nanihariye nabari bankurikiye cyagiye nabarimo kundeba byagenze bitize aha nagiye ngiye kuzana imodoka nshyashya ba nyuma yuko mva muri gereza cyagiye ejo bundi badufungura ejo bundi badufungura urabizi njye n'ibyabanyarwanda wafunguwe imbere yanjye ibi ngibi ubu ngubu ndimo ndanicuza n'imbere y'imana reka kwicuza ntabwo ari ukujya imbere y'abapasiteri byagenze bitize ndimo ndakuganiriza nganiriza burya navuye twavuye hariya yego nishyura aya mafaranga baguciye miliyoni baciye miliyoni ebyiri nishyura miliyoni baje gusanga amakosa atarangiye ari umumotari ngera ku kazi ni kampuni yanjye ndayishimira nakoreye pe nakwita yabikoze yego ibyo yakoze ndayishimira n'imbere y'imana yego nakoreraga kampuni bita petrocom kampuni nziza cyane cyane n'abayobozi banjye yewe nubwo nahavuye bakaba baravuze ati butashye reka tukabyitamo ni nko kuruhuka yego ariko n'abayobozi beza yego baza kuba imodoka njya ahantu umuntu ndangira umuti kumbuwe ntabwo wari umuti kumbi kari akantu kugira ngo wenda nyiri inkorora ntabizi ngewe
Ntabizi se? Oya. Ngashyiramo ariko ntabizi. Urumva ko atari ibintu. Kumbi kara kantu kajya na rukoro. Kajya mu mubiri ariko ntibigaragaze. Ya mashini niyo yampimye mu gitondo ngiye kuza imodoka shyashya. Bampimye uzi ikintu byageze turi imbere y'Abanyarwanda tubagira n'inama. Birinde kugenda bafite rukoro mu mubiri. Yego. Banyweye rwose ubwo narihanye nimba n'ubuyobozi bundi bazamba baririmba bavuga tu n'imbere y'Imana yarihanye imbere ya televiziyo. None sama nyuma yuko bagufunguye ejo bundi baronye bagufunga. Nongeye mfungwa n'imyinda iminsi 5. Ubu ndimo ndicuza. Basigaye bagufunga nk'urujya. Ubu se wabanje ukabyumva. Ese wabanje kuganiriza. Ikaganiriza n'abanyarwanda bose barankurikiye. Nganiriza. Bumva no kwicuza kwanjye n'imbere y'Imana Imana yarambabariye ndabizi ko nicuje igihe kiriki. Akabigaze kwa nkakeze. Yego yego. Ngeze ahantu bita ku kijumbu. Rwamagana banze wumvise ubwo ndi imodoka mugenzi wanjye ngiye kuzana imodoka yanjye shyashya njye ntwari ikamyo ndanigisha abankurikiye nimba mufite abana biga amakamyo mukaba mufite ikampuni mwazama akazi abigishiriza abana njye mfite impano yo kwigisha abantu bakamenya ikamyo ikamyo amatrosi azashaka imana ndashoboye abankurikiye ndi umwarimu rwose yego ubwo ibyo byose by'ibyo byose bive byamaye ibyo byago naje kugenda mfunga indi minsi Burya ushobora ngo gukira uburwayi ngaraburata. Ese wa mugana ujye umenye? Ndabumenya cyane. Gukira uburwayi ukira ukirirwa ushaka gukira indwara arayirata. Yego. Abanyarwanda bunkurikiye buramwe nabambeye cyane baraza kugusubiza telefone barifite. Oya barabye cyane baba. Barifite telefone. Cyane baba babibona. Eh. Ubwo ngo baramfunze iminsi 5. Nta yandi makosa. Bamuhishamo ariko byari iby'ejo hashize. Yego. Ibyo mvuze nduvugiye kuri televiziyo n'ibira abanyarwanda. Naricyujije ibyerekeranye n'ibyo bintu byose n'uwo muntu wambeshye naramubabariye nawe yabikoze atabizi n'ishitani yamushutse. Yego. Nyine buretse gato twivugire gatoya. Nuguvuga ngo wowe nyuma yuko cyagiye badufungu bagufunguye imbere yawe. Barongiye baragufunga. Barongiye barafunga. Mvamo imbere yawe. Ubaze wumvise. Nongera ngo bitame indi minsi ingahe? Itanu. Itanu. Mbega ubwo babu. Ndimo ndabibwira abanyarwanda ako bumva ko kwicuza cyo kintu cyambere no kumenya ko ikosa ryabaye ukarisabira imbabazi. Mama umaze kubina rarivonye mu majye. Ibyo ngubye kare. Ishure byiri ndu muhabo ndu mustari. Mu cyumweru kimwe. Nje wanditse nje wanditse mate. Wanditse mate. Ari kore eh wose wakwandika amateka kurusha nuza. Bwenge bwenge ntumuzi. Bwenge ndaburi. Bwenge ndiba wundi twari dufunga we. Waje ashindwa ngo kujya guteza akavuyo kwa nyirabukwe. Eh kwa nyirabukwe. Wambaraga kabutura ku buru. Ya wambaraga kabutura ko. Uzi kutajya wibaza. Ndamwibuka. Eh ngo yakora kwamba gasanyari cyangwa igituzi. No no, arangije araburana aratsinda. Ari gusohoka bamurekuye. Umuntu wari imbu mugenza cyahita avuga ngo ariko ubundi ubwo ntunkuru umugisha. Bahita arongera musubiza. Bahita nyako mupima basanga nkuru umugiro ni bamujyanye magerageye akati imyaka. Yo masikini. Bahise bamumanura. Yaramanuye mayi. Bwenge bwenge. Bwenge baramumanuye. Urumva yaraje icyamuzanye kuri polisi arakibona abatsinda agiye gusohoka umugenza cyahara mureba nako jango ubona nkuru umugi batoje kumupimisha kwakira basanga afite magana atatu bakagerimo twajyaga no kuburana turi kumwe banadusomereye rimwe bamukatira imyaka ibiri ubare yagiye imagerageza baba we itanasubitse bwenge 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 wari konse yaje kuba konse ndose ndamuse ndi konse ndagubwo ko twamutoye akwa nawo ndi kazungu utwanwa kazungu nawe yagiye imagerageza bose barajyanye baba ndaganiriza abanyarwanda n'abana batoya aba turimo kureba n'urubyiruko ko twe turimo turagenda tuvamo tubyina tuvamo dore n'utwara twanjye turimo tuvi baratureba abanyarwanda yego ndimo ndagira inama abana bato b'urubyiruko b'u Rwanda ko nibo ba Rwanda nibo ba Rwanda rw'ejo nibo ba ministri b'ejo nibo ba perezida b'ejo mureke ibiyobyabwenge bana bato kabisa mureke ibiyobyabwenge mureke inzoga mureke urumogi rwose ibyo bintu ni mubireke naho birimo kutujyana no urumogi nibibazo nibibazo mubireke mubireke ndabagira inama nagwibuka idi yego idi ndamureye nawe yaramanutse haba we kai nawe nukubera urimo kumva rero ikintu dusubiye inyuma gatoya twafunzwe kubera impamvu kugira ngo tuze dutange n'ubu buhamya sinzi ko nagone nabona ari umuntu utanga ubu butumwa niba gutanga gutiko ibyo mvuga ni live ni live Oya ubu ngo abantu ikintu nababwira cyo ikintu kitwa ikiyobyabwenge urumugi bakigendere kure urumva ngo nta muhe zirimo ndakarekarekare nta makosa urushuruza 25 ni ikibazo rwose ni ikibazo kuko ni ukwica abana b'u Rwanda ni ikibazo kiri abana b'u Rwanda natwaba tujya hese twatugana byaba ari ibibazo cyane twigarukire kuri story zacu kuri story zo muri gereza ari waradose waranse n'abase danubu ndagase ndivyaje bari rero n'ubu ngubite nka story babu nkuganirize ijambo rimwe nkuganirize imbere y'Imana amaguru yanjye dore ngaya ifunga byiri mu kigali ifunga byiri mu kigali akiyo turabona bakuru cyane tumutwe turagira abanyarwanda inama
uyu ngwe twa dufunga ha dufunga ngo twe yansizemo nabasizemo nje aho no nokubwiza urasana bishye ariko no maze kugusiga mano nje ndafungwa nje urumva ndarenze waranse naragusabye eh sinagusabye se umwanya ubise babu dusubire nyuma gatoya turacyakomeje bandagiye aho bita ku kijumba abanyarwanda barahazi rwose irwamagana irwamagana yego nageze ari nka saa 3 za mu gitondo muri make urumva ko ari umutene nanwe w'igituza bampimye ko numvaga nta kibazo mfite wumva ko iyo kamyo nari ntwaye ni muvandimwe nari ntwariye kamyo njye kuza ni yanjye nshyashya ibaze we ubyumva atari ni yanjye ariko koko nimvuye mu gipangu aho duparika ikagugura bizi ntuntuye yego fati kamyo mu gitondo nkora ibi byangombwa by'ikamyo natsi kamyo yanjye urumva ndi claire kabisa muri njye ndi nomo yego abize icyongereza urumva ijoro sinabikubwiye ko nize ndi nomo cyane ibintu biri nomo kuntu ndabeshya ibana nje ni kamyo ndatsa yari yambwiye ati we atuye yari atuye ibiti nyamato mu shoferi ntabwo ndi umuvuga izina ntabwo abandi babikura cyaka naye musabira uruhushya numva ko nzamategeko nzamategeko avari utaza amategeko nitwe tuyaganiraho twarize by the way patazagira ko arambwiye ati Omari rero wowe uze kwatsa imodoka yaramaye lift nje kuzana imodoka nshyashya usange sonatibe twikomereze ini nta kibazo ariko numvaga nta kintu ndishinza muri njye meze neza urumva byari ibintu by'umuti bya nimugoroba numvaga meze neza pe yego ariko uko ndimo kuyumva icyuma biratandukana yego ndashimira abapolisi b'igihugu ariko bakora akazi neza abantu bari seriye cyane polisi y'igihugu ndayishimiye rwose cyane mba ngiye mu ikamyo mba ndakomeje aho nakamuhaye imodoka mushoferi we nari nyizanye yego urumva ndagumya ndica kurumva twese dukorana mu ikampani imwe dukorana mu ikampani imwe yego njya mu ikamyo turagumya turigendera yego ngezeho bita ku kijumba baraduhagarika badukubita akaboko bisanzwe umupolisi ndahagarara nk'uko ubizi by'umushoferi nafunze umukandara wanjye ndumva ndifite mbega ibyangombwa byose ndabyujuje perimi ndayimuha ni gutya byagenze nyuma ni amateka ibi byose ni ubutumwa tutanga ku banyarwanda ntabwo ari ibyacu ibyo biba byatambutse ku ruhande rwacu muha perimi umuvandimwe ajya kubaza uw'umukuriye hirya atari ko nubwo twatanze perimi kuko ufite na kontorori ariko hari n'ibindi byangombwa tubaza ikiye cyangombwa dore kano kabona akagupima ni nta kibazo urumva ku mutima wanjye meze neza yego arampima nimba barasanzemo nimba ari gatatu ntabwo mbyibuka urumva ni gake kari aho ngaho ariko ni icyaha nyine bakabonyemo imashini yakabonye ndavuga ni nta kibazo baramanura banyambika ipingu ipingu uraryambara umushoferi urimo kundeba nkurikiye utwara ikinyabiziga wasinze cyane nibwo butuma ngiye none se ubwo ikamyo bahise nayo bayitwara wa mushoferi twari turi kumwe mu modoka nyine yego yahise ajya ku modoka ye ariko bayimusubiza basabye ku ikampani uruhushya urumva nijye bayisanganye nijye mushoferi nijye polisi banza bamuhereza uburenganzira afata ikamyo arakomeza none ntabwo amakamyo bayafunga iminsi itanu nkuko kuri modoka ntabwo ikamyo bazifunga bafunga umushoferi wanywa inzoga oya dore ko wenda niyo kamyo atari uwa nyirayo yari arimo yego byabaye ngombwa ko bamuhereza uburenganzira arakomeza ndiye mpita ngenda mpita mfunga indi minsi yanjye itanu ndavuga nimba ngiye no gufungwa ndacyakuza ubwenge imana yari ibindi kintu none se banza ntandukanyire zegereza hano twari dufungiye godiyani niyo bahise bagufungiramo bwa kabiri bintandukanyirize aho iyo ahangaha hano ni mu mujyi hariya ni mu ntoki nubwo ni nziza oya ni mu makaro yesi aya rwose leta yacu ndayikunze narayikunze cyane amakaro ni gereza nziza cyane ni muri etaje igeretse kabiri oya Irwamagana urenze ara korompuye ka bypass gacamo se bypass ubanza uyumvise bypass siko muyitara ariko kakaba gakiye ka bypass ni ahantu urundi muhanda w'amakamyo imodoka z'amakamyo zicamo akira wanyumvise babu bypass ni ahantu amakamyo manini aca haraganda nyine Irwamagana gaca hepfo y'ahantu gutyo ukuntu udakomeza mu mujyi hari akandi gahanda niyo bita bypass ubwo rero polisi iri imbere gatoya yararompuwe itaje igeretse kabiri etaje nziza cyane gereza nziza cyane ndumva risaba riraho hari heza rwose ndashimira leta yacu ufite sitori nyinshi cyane zo kubona ni nyinshi cyane baruntere sitori kano kanya yansetse mbigenze gute ngushimishe babo njye mbabarira umbwire uti mbere yo kugira ngo ngushimishe rero ngusetse babo yego njye kushimira n'imbere y'imana yego imana iguha umugisha asante ibyo utakoreye njye njyenyine n'abandi ndabizi neza nabagutekereza bagushime ko batakubonye batanakubona ninjye wagize amahirwe yego babo ndagushimiye n'akazi kaburyo imana ikagendamo neza n'ibyo upanga imana ibyo imana iguha umugisha nakoze iki
Ese umbivuga cyane ra ariko ndanabivuga. Ni ibiki se? Ndanabivuga. Abadukurikiye banyarwanda kazi nubwo ndamushimiye. Ibintu yadukoreye byari byinshi cyane muri gereza aho twadufunganye. Benshi cyane muri batwebwe twaturukaga kuri. Yego. Abadamu kugira ngo bazaduke bazatugemurira ibyo kurya by'abagari bize pasi kandi bafite nabana mu rugo. Ariko uno muntu w'umusore yagize umuryango nubwo yabaga yazanye bamuzaniye umuntu kimwe twarawusangiraga. Uno babo ndamubashimiye abanyarwanda. Abanyarwanda kazi. Biriya reka n'ubuzima wabana. Ndagushimiye babo. Asante. Bimvuye ku mutima. Ndabibona kabisa kandi urakoze. Icyiza Imana nuko twese yadufashije buriya twasengaga. Kutubwira ko nari pasteli. Yari pasteli babo. Twabyukaga duturirimba. Ni nge musilamu. Uyu ni umuporo ariko twari twasengeye umugozi umwe ariko najyaga ndirimba sinakwiye kugira najyaga njya kuririmba mu baprotestani ba harya niyihe ndirimba twigishagara yibuke gutemana we yibuke akenshi twaririmbaga indirimbo zo mu gitabo ariko zo mu gitabo ariko zibunda yivuga kweri bakagira imana mwe we ako urakibaje ariko naribi naribi nta kibazo ehe babu mu bintu byose nigishije wakuyemo iki ko nari pasteli mu rugo kurari pasteli muri gereza babo z'ikintu umuntu ikintu nakuye mu byo watwigishije ku isi guca bugufi ukabana na buri wese uko ukubahana buri wese na buri wese urakije iryo jambo rigeze kuri tubira cyane wowe ntuzasuzugura umuntu ko yabameze kose ko ntaguza heja zawe uko ntaguze uko ejo muzahura meze uko byagenda bimeze uzabane nabantu bose neza kandi uzugerageza kubaho umuntu wese uwo waburuta nuruta nukuruta naburuta na siko watugiraye inama se babo cyane icyo bintu wacu jewe nge wuzi ibyo bintu waduhaye message nyinshi cyane cyane nigeze no reka nkubwire niri message nabahaye nigeze kubabwira mbabwira ukuntu ubuzima bw'umuntu ari nk'igitabo ari nk'igitabo nuba kandi umuntu wese yavutse kiba icyo gitabo nta kintu kiba cyanditse yego ahubwo abantu uhura nabo buri wese agenda yandika kuri buri rupapuro yego ababyeyi bawe we nibo bamwe bambere bandika mu gitabo cyawe yego ubwo ariko birashobora kushura kuvuka ku babyeyi babi bakandikamo ibintu bibi kuri page zibanze yego ariko iyo umaze gukura ufite uburenganzira bwo kwiyandikira mu gitabo cyawe nabo muhura bakacyandikamo niyo mpamvu iyo umaze gukura ugomba guhitamo inshuti nziza zizandika ibintu byiza mu gitabo cyawe kugira ngo umuntu uzasoma igitabo cyawe cy'ubuzima niba azavuga ati yavukiye mu muryango mubi yego ariko nibura amaze kugira ubwenge aribyo yakoze agakosora aragihindura ubwo ni hahandi tugomba kurwanya ubukene ukifasha n'impindura nimba waravukiye mu muryango ugira urwango ukabihindura ibintu byose nyine yego ntacyo nigeze kukivuga yego ndi kuri televiziyo rero ndagira ngo mbaganirize Ayayaye babo mfite story story fite ziri tu inkubita story nta kintu kirimo cyo kubona najyaga biryohera niyo wambwiraga ngo ibintu byabaye ibintu byabaye najyaga mbikubwira story zabaga zarabaye babo reka nongeye ngo ngwate story ni ejo bundi pe yego ngize gutya nari ndi ku kazi mu minsi ishize mbere yuko bamfunga nari maze kubaka akazu kaba inzu y'abana burya nta kazu kabaho yego ni inzu inzu yo kitsira ku rukwavu none ndavuga ni mfite abaturanyi banje n'abafundi n'abanjeniyeri ariko ntago wajya kurahura utaye ingo ebyiri eshatu ngo ujye kurahura nyuma y'umusozi ubanza kuri za ngo ebyiri burya niyo bakubwira burya ko umuturanyi n'umuvandimwe wawe hafi cyane kuruta n'umuvandimwe wawe hafi cyane umuturanyi buriya baravuga ngo ni inshuti babu ikintu kigeze cyambabaza cyangwa se abandi barambwiye ngo ni byiza ni ikintu kimwe umuturanyi wanjye yavuye ahantu turabona n'amuhaye akazi ba yarananyubakiye inzu ifite aho nigeze ariko njye numva namugiriye impuhwe ku mutima wanjye ndabwira nawe abona ibirayi by'abana abana bajya ku ishuri babo natangajwe n'ukuntu umuturanyi yambwiye ati ngo ninjye mwanzi wa mbere afite ku isi verite ku izina ry'Imana mu ijuru ndarahinda imbere ya televiziyo n'abanyarwanda twiyubakemo urukundo no kubabarirana nimba ari umuntu wakoze ikizi babo ntagihari babu ikintu ngiye kukubwira ni kimwe abanyarwanda twirinde icyo bita ishyari kwirinda urwango dukundane n'igihugu cyacu ntacyo Imana itaduhaye koko mu Rwanda ntacyo Imana itaduhaye babu ntacyo kabisa turimo turabura iki koko umunyarwanda arambwira ati wowe ni njyewe niwe mwanzi wa mbere mfite babu namuhaye akazi babu inzira indi igera hejuru nimba aramuye amafaranga make ntabwo yabuze nka miliyoni yanjye imwe n'igice yankuyeho ntabwo yitwaye yakoreye kuri we yakoreye muri njye kuko niwe uhagarariye abafundi bose yego nakoraga mbishyura yego babu nta n'ideni na rimwe abanyishyura n'igiceri cyicu ishyari turireke mugenzi we ntatere imbere wumve ko ateye imbere nawe ejo byakugiraho inyungu ese turaguma hasi n'indi uzazamura mugenzi ese wamugane nimba nubatse wakaba ari hasi urumva ngenzi wanjye iri hejuru ukuntu iri aho ukuntu iyo tuvuze aho ni ikintu kiri hejuru sibyo twarize sikora
ako kazu kaje kabikibazo naje gusanga nsanga nuko wenda nubatsa ko kazu kandi niwe wakubatse n'amafaranga n'amuhaye bibi kibazo ba ibaze twibake mu rukundo twibake mu bumwe urwego urukundo rugi imbere kwa turako ibintu by'ishyari uragura ivatiri babu ejo zangira n'umugore kwa muganga umwana azarwa mu ngende kwa muganga ubu twatekereje ibintu bizima abanyarwanda abanyarwanda kazi rwanga ngo bakunda kuvuga ngo abantu benshi abashaka kugufasha nta kibazo ariko ntumurenge ariko ntumurenge gute rero rwanga ngo agufashe akwereke ko nta kibazo kwita ariko watangira kumurenga niho habe zitanga kumurenga iki rero kwa tari gucyo uteyese nyine abantu twonye tari gucyo uteyese niho kandi twese twatera nabi imana niko akundi ifata ikavuga ati mwishyamba harimo ibiti bibi ariko reka gihe n'ibiti byiza kuyanga ishyamba ryose ritanuka babu ndakaramba nze nkuganiza ijambo rimwe ikintu cyambe kinshimishije no kugushimira ubanze iyo jambo nkubwira igushimishije naho rigukoze birangihangoze cyane kubikubwira nje ndumuntu umwe kuri telefone akubwiye babu warakoze imana zagumye ndiye nyine hoya nzi neza ko nabadukoshye abanyarwanda bakazi bose abanyarwanda n'abanyarwanda kazi bose no kukumva n'abana bato abagukunda wenda bizi na muntu kwanga cyo imana nacyo imbaye barahari ariko ntago babikubwira wowe no ano muntu yarambiye no nzi kunebe bambiye se ngo uwo muntu akubwiye ngo wowe ngo urumwanzi we ngo ubwo ngo niyo mahirwe wowe barusha yose uri umunyamahirwe cyane koko cyane nubundi nubundi kibi ni mwanzi ubufite yarashije bari kibazo umuntu mubaya sana kabisa abari umuntu mubi cyane babu nkuganiriza ijambo rimwe babarira naye najya kubaka babarira oyo ni amateka yanjye babarira unganiriza naye najya kubaka nge narongoreye mu kode nshaka mama nasi nashakiye mu kode yego aho nabaga mu karambo aho nakodeshaga naravuye mu byara babara cyane kuko namwishyuraga n'ukwezi kutari kwarangira yego habura nk'imizi umunani namaga n'amahama amafaranga navuye mararira agahinda karamwica ubugiye hehe ko na uriho neza ninge mu imana hari uburyo yanshyira neza nafunze wumvise babu ariko abaturanyi bose uyu munsi mu gitondo navuye kubasura aho bita mu karambo urazi nyuma amajerwa ndahabona mu karambo ubu niho nari nabyukiye ngumvuye ni hano hakurya harya nakwerekaga hano nakwerekaga iwacu wumvise babu abantu bose twe dutunye bose nabasuye yego kandi mbita mu mama reke twari duturanye nyine mu mukuru wa ndamwibutse yageze kudutera story babona hele story ni we siwe waduteye story si wowe yagutere wagiye gusura mama wo mu karambo madamu babona hele story wo mugure brochette nyibutse wo mugure brochette madamu yo babo tubisubije story story mara yinera madamu wanjye yaratwite madamu wanjye twabaga ku kagugu ku gisozi yego madamu ariko mbere ko njye kuva mu rugo mu gitondo arambwiye ati rero mugabo mwiza buri abantu bafite ikintu bafite bameze mu nda barategeka arambwiye ati nkeneye akaburushete k'umubiri nkeneye akaburushete kazingaro nyine n'ibirayi byokeje ndababwira sheri ndabikuzanira yego mugore wanjye nkunda ndabikuzanira byari ubunani bana byari kubunani ngo nakubwiye ari kubunani mva ahantu ndishima manuka nishimye nizihiwe mu kwizihirwa abanyarwanda bahita babyumva bari imfura cyane ndizihirwa ariko ngeze ahantu nategeraga moto abazi kuri majerwa abazi kuri majerwa ruguru ya juwakati ahantu bahagaze abamotari ubwo nyine nabereye bita mu karambo navuyeyo ndamanuka za brochette ndazifite waziguze naziguze nazikuye mu karambo nazokesheje n'ibyo n'iki byose ndasageze ara ku motari ndeba motano ziparitse ndavuga ubundi ndatega moto y'iki ndahitegera imbere rwa ndebise ndamanuka babu abantu nahuye na bose nabonyemo ibisambo nafite inoti y'ibihumbi 75 mu mufuka narabikubwiye gutyo neza exact nabonye mbese inoti y'ibihumbi 75 brochette za madamu ziri hehe uzazifite ba bantu bose bari bari imbere nabonyemo ibisambo brochette zanjye baranyibye brochette ntabwo natekereje amafaranga brochette za madamu barazitwaye brochette za madamu barazijyanye babu naciye shortcut uzi hari harimo ruhurura irenze metero zigeze nko kuresha atahari irasumba nayo irwanira gusura yego babu naguyemo sinagira ikintu imana ikunda abasinzi ariko inzoga tuzireke nimwe banyuma imana iradukunda imana ikunda abasinzi muva aho muzaga mu musinde inzoga muzireke n'ubundi mu bwihorere mwabana babu uzi ko navuyemo ndi muzima ndarize byageze bite ntaguyemo nyine brochette zose zirigendera n'amazi n'icyo byose nubwo ngo waguriye madamu brochette zimushyiriye ujya ahantu uramurizihirwa urangije utashye wareba buri muntu wese ukabona umuntu umujura wa brochette bose ni umujura wa brochette uravuga telefone ni reka nikiriya bugufi uyu tuca mu muvera ndabona ariho hafi sa mwabana mu tugabanya rwose agacupa tukabona none se icyo gihe wageze kuri madamu byagenze bite ntabwo nigeze njya ntaho ariko ntabwo nabikubwiye nabikubwiye ntabwo nigeze ntaho ahubwo uragira ngo wumve ko nabona urakubeye ndagira ngo n'abanyarwanda bumve ko bakurikiye ntabwo nigeze ngera
Nahise subira andi handi na bere bari abo umuso. Ndongera subirayo njya kuryama nararaguje icyo gihe. Nk'abantu bagacuba twikosore mwabaga abantu bazi ko bafite abana bafite umuryango banyarwanda. Twikosore teko twateremye turwanda ubuzima bw'ejo. Yego. Oma nizo dushakisha rwose. Unera story nkizo nkizo. Nizo nkizo. Nizo zari nyinshi cyane. Ubu rero sinchatira wese umubita. Guko niza abanyarwanda nshaka ko bumva ukuntu udasanzwe. Oya abanyarwanda niko baranze. Ubu hano harabambwiye ati uyu nguye n'ubundi muza ubwa buri gihe. Habwo yari yarabuze mikoro. Barambwiye ubundi bo uravuga cyane bajye bagwana mikoro. Uyu munsi nayifashe mwambonye. Barabizi. Barumbwire. Urumva agiye ntangiye kugenda nze kwibutsa. Ndimo uragenda uzi. Iriya brochette narayibukaga yaradusekeje muri gereza. Ibi bintu zose turi kuvuga uno mugabo yabaga yadukoreye uburoko kabisa. Ibyo bita gukora uburoko. Eh, gukora uburoko. Ugakora uburoko, bukakurya bro. Man, uburoko. Kandi maze gusohoka, uyu wa mwana atinda mwari guhita mu rwara ba. Iyo hata. None iyo natwe. Iyo ugenda. Kwa waragiye irungurira twica kugamahirwe hahita haza mu peti na ke Nairobi nawe nuyi butari ngo yarije amafaranga papa we naragenda ngindaya ngo bashira mu ndirimbo ngo yita ngo na ke Nairobi ngindaya yazunguza amabuno agasubiza amafaranga kandi yarafite imyaka 19 ibyo mu 500 byose ahita byose birashira baba we babu babu we umuganiriza ijambo rimwe mbabarije dukundana kabisa abanyarwanda bose banyumva n'abaturanyi bose bankurikira bafite televiziyo bari kwitsa abakurikiye Isibo TV urukundo n'urugimbire twumvikana mugenzi nagura na kamodoka wumve ko kamodoka nako kugira akamaro cyane mugenzi niyumva yo akubaka wumve ko n'ejo azacumba azacumbikira n'umwana wawe cyane nawe rege inzu yagwa inzu yagwa ukajya gucumbika ese ubu turimo turapfiki nk'uwo muturanyi koko urumva ibyo bintu birimo kugenda bigana hepa ko dukunda n'abanyarwanda kindi kintu subiye inyuma tugirana inama kunywa agacupa dutwaye imodoka tubireke uretse no gutwara imodoka buriya no mu nizi nibi n'ubuzima warengeje ntago ari byiza ko kurenza agacupa ntago ari byiza ntago ari byiza pe habe namba tubireke rwose tubireke habe namba oma umunsi wacu muri gereza wabaguteye gute umunsi wacu muri gereza ubundi byagendaga gute twabyukaga ryari twaryamaga ryari ndagira ngo sharing abantu twatubaye muri gereza muri gereza murakoze cyane urakoze cyane kumije urari makanga umunyamakuru urakoze kumije yego saa 10 twabaga tubyutse saa 10 yego tugiye muri douche yego ah ino leta ndayishimira isuku nicyo kintu cyambere kabisa ubuyobozi bwacu ndagushimira baba warugaga none aho umuntu tujye koga basigare twaraguruka twaramukubita tukagiye wowe ni woge gute muri gereza isuku yabaga irimo urayizi tukabyuka tukajya koga twava kujya koga tukaza tugasenga yego muri wese yasengaga mu kugiti cye uko abizi yego harimo abagaturika harimo abaprotestani harimo abasilamu yego abadukurikiye mu byumve muri gereza n'ubundi buzima ariko butari bubi reka mbyite gute ahubwo niho hantu umuntu agiye kwiyibukira ese twabyita gushyira ubwenge ku gihe yego ariko ubuzima ntabwo navuga ngo bwari bubi babu oya ntabwo ubuzima bwacu bwari bubi ntabwo bwari bubi kabisa no kwisubiraho nicyo kintu kikwangiza mu mutwe ariko ariko nanze twarahajyaga twebwe twarahajyaga ukava koga tukaza tugasenga twamara gusenga tugashimira imana tukayisaba ibyiza by'uwo munsi twarangiza tugakina amakarita saa 2 n'igice zagera tukaza tubaka tuzaye cyo kunywa yego igikoma igikoma tukakinywa kiryoshye kuba kirimo isukari nyinshi isukari ako mwakagira imana mwe we yego isukari we uziko bano bantu batajya bava kubyaha rimwe n'imwe bakurikira cya gikoma oma ntabwo ngubete ntabwo byibuka se isukari nyinshi twamara kunywa isukari uziko ndajya mabwira ngo isukari bajye bayigabanya se cyabise buri munsi tuzarwara diabete wayirwara eh ntabwo ni isukari mujye muyigabanya iryo jambo ryo nara yivuza rwose cyane ngasuka yabaga ni na zira kefu zinko bakatuzanira inkoko nazo ariko bazizanaga mu masaha ya saa sita oya mu gitondo saa yine twaryaga inkoko tukanywa n'igikoma yego saa 9 saa 12 eh nabwo bakazana izindi bakazana izindi koko tukabyabintu byabaga ari byiza kwa ko twabaga tunyuzwe ari ibintu yego eh byabaga nta kibazo umunsi mo hagati wabagomeze umunsi mo hagati hari umuntu wavagamo nk'umwe akabyinira abantu da eh uri bakubona ko byinira da cyane ako nta hantu akazi cyanura ngo gashyire mu kubyinira oh yes nange naka kubyinira gute akuburya nge nagashyiramo buje kana katigida nkashimisha abanyarwanda eh nase ko buzima turimo mu bwana babu nuko ubana n'abantu neza ugashimisha abantu iyo nyibazo n'abantu buri kongera ibazo buri kongera ibazo hanyuma se reka tuvuge niyo hazaga umuntu mushyashya yakirwaga gute yo urakoze cyane umuntu mushyashya kuzamo hariya muri kiriya gihugu cyane ikindi gihugu rega buriya cyane ikindi gihugu gifite n'umuyobozi n'ubuyobozi ahubwo cyane
Kosti yaramubwiraga turinje buhagaza aho ngaho banze wivuga amazina iki kigufunze suzizi iki nire kose ukoze hanze uvuga amazina ya uvuka ubundi uturuka ubundi ukisobanura ko nanjye byo byo barabimbaje nandi ese wowe muri kubaza bavuze kufite imano ko iyo ukinjira bahita kugira ngo ufite imano wowe bavuze kufite imano nange nageze hariya mu gikigeramo hariya nabwo ngende babyinira tu inariko hazo umuntu uri buririmbe indirimbo yose mushyire myo yose ndayibabyinira uko mubishaka niyo mpamvu nabwiye kunyura ubwenge nzi kubyina kuririmba se ijwi ni iringiri namwe muraryumva wanyumvise babu ebana barambyinisha ndisobanura umuntu kwinjiramo rano kwisobanura ikimufunze sukoze iki aya buji ntagajya abura ariko ndisivuga buji bagira ngo ni ruswa harimo indani tuba tugomba gufura imyenda tuba tugomba tubeshya se amasabune tuba korogati konse burya niwe bihagaze ku mutwe cyane abantu bavuga iyo bavuze buji bumva ko muhari yenda hari bya ruswa aho ntago ari ruswa ni ugutanga umusanzu wo kugira ngo nawe bizakugireho inyungu ejo ese buriya ntabwo twabyitanga mituweli buriya buji ntabwo twayita mituweli abarimo n'abantu bagiye kugenda imageragere buriya buji njye nayita mituweli abanyarwanda buriya buji bumva muri gereza ni mituweli yo hanze yego kabisa kandi kwa ni iki kintu wabwira umuntu ushobora kujya muri gereza akagenda direct yafunze umutwe agafungana umutwe abantu bari muri gereza nta n'igihari ariko urasanze igihari ntagiye cyo kwinjiramo warafunze umutwe babo kuko naje gusanga muri gereza kujyamo wafunze umutwe ahubwo uhomba uba ugomba kujyamo uba umwana mwiza ubereka ko bari abantu muri kumwe ubumvisha ukuri uko bimeze ubaganiriza utabaganiriza nabi kuko abantu barimo hariya baba barakaye kukuruta muhora harimo umuntu uba uvuga ati ngiye ngomba gukatirwa imyaka 20 wavuye hanze uri muri degenge waza kumubwira iki wakoze ibyaha yakatiye imyaka 5 waza hariya muri gereza umubwira iki babo nta gufunga umutwe muhora ahubwo ni ukugenda waciye bugufi yego ni sawa cyane mu bantu bose twari dufunganywe yego ni inde umuntu waziraga ibyaha wumva bisekeje nk'abantu batatu ibyaha wumva bisekeje uriya mwana wishe murumuna we yitwaga nde uriya nasanze yaragiye cyangwa undi wagiye mageragere ndimo hariya wari wambaraga amadarubindi uriya wishe murumuna we niyo numvise niyo wari ufite icyaha gikaze niyo numvaga wari ufite ikibazo cye uriya naramutiye inde ni we kanyesuku ni kanyesuku shawe urakoze cyane n'akaboko ntabwo ujya wibagirwa abandi isuku ari impano nawe ufite burandabongoreye burandakongoreye burandakongoreye ufite impano kanyesuku buriya niwe muntu wishe muri umuntu nawe niwe numvise wari ufite ikibazo gikaze kabisa burya abari bafite ibirego noneho byo bisekeje wumva bisekeje bitagakwiye kuba biri aho ngaho ni abahe buriya harimo nde nande buriya muri wari wambwira hari umutipe wari ufungiye ngo yateraga irange wasigara ngo litiro ebyiri za peteroli ngo arazitwara kuri sitasiyo uwo wundi wo kuri sitasiyo wo kuri sitasiyo wagiye akiba kamera irimo kumureba yibye amavuta ya moteri bwa mbere ngo yaragiye ngo arongera aragaruka yongera azatwara andi undi wari ufite icyaha gisekeje mwibuke uwo ngo wibye amavuta wibye peteroli uri kumva reka ze nkubwire n'uwo wari ufite icyaha gikini gisekeje bano bana bakora muri sitade ni gute abanyarwanda munkurikiye stade dufite akamaro twese ni amajyambere y'igihugu umuntu ugasanga arimo arubaka muri stade yibye ngo sirendere y'ibihumbi 18 kwa ayo ni amafaranga kweri urangiza iterambere ry'igihugu iriya sirendere ngo uzantu zaturukaga ni muri turukiya ibihumbi 18 urajya kwiba ibintu bifitiye igihugu akamaro ngo bikumarire ikikweri babu tukajya tubeshya na kweri kabisa ubwo nubwo waba bugiye busekeje burimo hariya undi wari usekeje ni undi waje muri gereza urabizi ko twari simati ko tuba turi mu kashuru ntubyibuka se wa wundi waciye hariya kuri sitade ngo yambaye ibintu by'ibikabutura nzabagerageza ariko yitwaga yaciye kuri arena yambaye nabi bahita baza kumufunga yigo yarasekeje ndabwo wowe ugenda kuri arena wambaye ibikabutura gute hari n'ahantu ugomba kugenda wambaye uri simati wambaye agashati nk'aka kakaroka rugafuze agasa neza wambaye kano gakweto ka sinikazi n'iki wambaye bote n'ikabutura none wambaye bote n'ikabutura mu mujyi kweri urimo kutujyana ariko kuko ni hatari omani igihe kiba cyagiye ngira ngo reka tugane no ku musozo ariko tugire ubutumwa nanone wongere ubwira abantu baradukurikiye icyo nzi cyo ni uko abantu ntibabikunda nyuma tuzongera dukore ikindi kiganiro ariko noneho cyo kwibwirira abantu kutera sitori abantu tubasusurutse ngaruke nzaza kubabyinira cyane uzandumira cyane nzemo gushyiramo umuziki mbabyinira cyane uwumwe ari nagiye tuzabyinana ntabwo muvuze esawa akira
Papa na cyari wabo. Bisaba cyane. Oma nagireka ngushimire. Bashimire ko nabasanze muri gereza mumfata neza. Kuko nkiza muri gereza mwamfashe neza. Ntabwo ntigeze njya kuryama. Urumva muri gereza barimo ibintu by'ama VIP niki. Ariko nyinjiramo bahise bankira muri VIP. Ntabwo nguceye mu ijambo. Nako ndakibutse. Waturushaga amakarita ba. Wageze konsere bitako 12. Kuri bita. Natsinze Alexi. Alexi uramwibuka twatufunganye. Narasanze Alexi King. Namutsinze ibitego. Byinshi cyane. Arigera akajya ndeba akavuga atakuse urumurezi. Bimeze bita. Wowe wabigenzaga gute babu? Babu. Ufite impano ba? Naramutsinze. Hamwe na ka Prince kakana. Ka Prince. Reka nkongorere. Umva Prince. Reka nkongorere. Abantu bakina amakarita kuriya baba barakenye rusimbi. Nta muntu watwumvise. Watwumvise. Ntabwo ariho. Uribuka kana kari karimo gafite imyaka 17. Kagiye gusambanyiriza umwana mu rugo kwa si wabo baramugafata. Karakana ku izina ry'Imana. Ibyo ni ibiki kweri? Twirinde ibintu byo gusambanya abana bato batari bageze igihe. Ndimo ndakangura abana b'abasore hanganze. Ni ubutumwa babu. Nje kuza kuri televiziyo, nje ndi umuntu utanga mesaje. Nabanza nicyo kinari navukiye ahari, nicyo kinari Imana yandemera. Nje ndanga mesaje. Ibi byo kujya mu bana bato bataruzi igihe wumva gizije igihe babu nakora ubukwe tumutwerere ajya sanga kuri ITV isibo TV avuga ati bimeze gute tuzagutwerera kabisa ariko ibintu byo kujya mu bana batoya yego ni sawa umwe reka kumenya tuzaza gutoya tworoshye cyane buriya ministri w'ubuzima yego abashinzwe nyine ubuzima ibintu byanye n'ubuzima mu gihugu yego ministri w'uburezi abashinzwe ibintu byanye n'amashuri n'ibiki buriya bumva ministri w'intebe ashinzwe nk'iki ministri w'intebe urumva ministri w'ubuzima abashinzwe ibintu by'ubuzima amavuriro n'ibiki none ministri w'uburezi abashinzwe uburezi amashuri n'ibindi bigiye bitandukanye buriya ministri w'intebe we abashinzwe iki ministri w'intebe rekaze mbanze kwanza ndebe yari muri kamera yego ngibuke neza ministri w'intebe buriya ministri w'intebe ntabwo ari uwungirije nka perezida uhe mbwira uko ubyumva nge ndimo kumva nawe ari umusayidizi wa perezida ukuntu cyangwa se munsi y'amategeko ari we wenda wajya wakurikira wenda nka perezida nje niko mbyumva none se kuki bamwita ministri w'intebe aza suko nyina bayeje ku ntebera nakunda byo bazo bibashike urakoze cyane umanze uko bayeje ku ntebe babo byose burishimye none usi okay nacyo burishimye se burishimye cyane nuko bayeje ku ntebe oya ibyo ni byukuri ndabizi babo basa uko bayeje ku ntebe nuko abandi babahagaze Mabri, umuhari cyeje ngo kuna gice ko. Umuhari ka tureke. Urakoze. Mama wakoze cyane Imana kumugisha ngo gusubiza mama Nasiri. Unsubize na Nasiri nzaza kugusura. Narabikwemereye nzaza kugusura kabisa. Tuzavugana hanyuma abantu niba bagukunze bashaka kuzakugarura n'umuri baraza kubitubwira hanyuma bigende neza cyane. Ni fresh. Ni fresh. Sawa. Urakoze cyane. The Choice Live.